Ese nawe waba wifuza kumenya nimero za telefone zibaruye ku irangamuntu yawe? Hari uburyo uba waragiye utunga simukadi zikaguhera, telefone bakayikwiba, ariko izo nimero ukaba utakizibuka, ariko wifuza kumenya nimba zikubaruyeho. Muri iyi videwo tugiye kureba: ese ni gute namenya nimero zibaruye ku irangamuntu yanjye? Ikaze rero, nimba ari ubwa mbere ugeze kuri Tech AB Rwanda, kanda subscribe kugira ngo tuzajye tubana muri videwo nk'izi ngizi, kandi wibuke gusangiza n'abandi ubona bakeneye ibintu byiza nk'ibi dukora. Turaza rero kugira turebe ko nimero ikwanditseho, zikwanditseho, zanditse ku irangamuntu yawe. Turaza dukanda *125#, uhitemo simukadi ushaka aba ariyo ukoresha. Njyewe reka nkoreshe MTN wenda, kubera ko niyo ifite amarezo yihuta. Duhitemo 1 Ikinyarwanda. Noneho aha baratubwira ngo kureba nimero zikwanditseho, kwandukuza nimero, hanyuma gusubira inyuma. Noneho twebwe turaza kureba izikwanditseho, dukande 1. So bahita batubwira irangamuntu cyangwa ikindi, ubwo ni iki cyangombwa bavuga. Reka duhitemo irangamuntu, ubwo ni 1. So urabona badusaba nimero y'icyangombwa, ubwo ni irangamuntu. Murabizi, irangamuntu ntabwo ari ngombwa ngo ijye ahabona, ubwo ngiye kuyishyiramo mutareba, ndaza mbereka uko bizaba bimeze. Murabibona namaze gushyiramo irangamuntu, bahita bampereza izi nimero za telefone, banyeretse ko arizo zibaruye ku irangamuntu yanjye. Ngira ngo murabibona neza. So nawe rero ushobora kureba nimero zibaruye ku irangamuntu yawe, ngira ngo wabibonye uko twabikoze step by step. Ngira ngo urabibona neza, nimero zimbaruyeho ni eshatu za Airtel na MTN imwe. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro wa Tech AB Rwanda, kanda subscribe. Njye ndi Ami Byiringiro wa Tech AB Rwanda. Nyura no muri comment utubwire ikindi kintu wumva ko wazakoraho muri videwo itaha. Wibuke gusharinga inshuti zawe kandi uduhereze like niba iyi videwo uyikunze. Reka duhure muri videwo zitaha.